ntutinye muvandimwe ngo kangwa n'igicuku cya nyuma inkoko yabika itabika gucya aho bugomba gucya ikaze mu ndirimbo y'umunsi. Pawulo we yaravuze ngo icyo nzi neza ntashidikanya ngo nuko Imana yatangiye umurimo mwiza muri twe ngo ari nayo izawusohoza rwose. Yambwiye ngo utuzishe umutima uko byagenda kose, amashuri akugora atakugora ugomba kuyarangiza, aho watangiriye si ugeze kandi aho uri si uzasoreza. Niyo mpamvu ukwiye kwiringira Imana ko ari izabikora. Ibibazo biri imbere ntubyiteho cyane kuko si wowe uzabirwanya, si nawe uzarwana nabyo, ahubwo reka Imana izakore nk'uko yateguye, ahubwo wowe wibere mu bikari by'Uwiteka. Kubera yuko Yosuwa na Kalebu baravuze ngo niba Uwiteka twishimira ngo kiriya gihugu tuzakijyamo tukibemo ari icy'amata n'ubuki. Shaka gushimwa n'Imana ibindi izabitunganya. Yesu aguhe umugisha kandi agukomeze. Amen. Iyo waca mu migezi ntabwo uzigera utembanwa, niyo waca mu muriro ntuzigera uhungabana. Niwe waguhamagaye ni nawe uzabisohoza. Nshuti humura humura, jye ntumwe kugukomeza. Ntutinye muvandimwe ukangwe n'igicuku cya nyuma, inkoko yabika itabika humura gucya ko buzacya. Ntutinye muvandimwe ukangwe n'igicuku cya nyuma, inkoko yabika itabika humura gucya ko buzacya. Ntutinye muvandimwe ukangwe n'igicuku cya nyuma, inkoko yabika itabika humura gucya ko buzacya.